4, 5, 6, ubundi ugashyiraho urwego. Ni ukuvuga ngo ndi kugenda mbikora nitonze kugira ngo umuntu ataza kuvuga ngo hari step wenda ntamweretse cyangwa se nasimbutse atabonye. Nanditse *4566# nk'ibisanzwe, ibi ngibi dusanzwe tubibona. Wenda murabona ko mfite simukadi rimwe na kabiri, wenda nshobora kuba nashyiramo, reka nkande kuri simukadi ya mbere, reka nkandeho, then murabona ngo ikaze kuri MTN, MTN promo, pack za interineti, pack zo guhamagara, mobile money, pack za Yolo, serivisi zindi. Nta handi rero turi bwirwe tujya uretse muri serivisi zindi. Kuvuga ngo bino ni ibintu bisanzwe ugenda urabona muri telefone yawe rwose, ntago ariko kuba utabizi ntabwo wabikoresha cyangwa se wabikora. Twebwe rero turaza twishyiremo 6, turangize duhite dukanda send. Noneho murebe, bwa mbere batubwiye ngo kwiyandukuza kuri serivisi, gusaba code PUK, ihereze mitiyu, guhabwa settings za interinete, imikoreshereze ya unité, pack ya BlackBerry ndetse n'ibindi byinshi cyane. Twebwe icyo dushaka ni ukumenya code ya PUK ya simukadi yacu. Urahita uza ushyiremo 2. Ubwo twebwe turi gusaba code ya PUK. Mwibuke yuko ni muri gihe simukadi yacu twagize gute? Twayiborotse. Hano twatinze biravamo, reka twongere twihute. Okay. Reka twongere twihute, *4566#. Then duhite dukomeza, twavuze ko dushyiramo 6, then ugahita ushyiramo gusaba code ya PUK ni 2. Nyine iyo birengeje umunota nyine bishobora kuba byagera gute? Byavamo. Baravuga ngo shyiramo nimero ya telefone. Ni ukuvuga ngo mu gihe ya telefone ya simukadi wayiborotse ntabwo ariyo wakoresha, ahubwo ureba indi telefone ukoresha. Reka dushyiremo nomero ya telefone nshaka kurebera PUK yayo. Ni ukuvuga ngo mu gihe rero iyo simukadi wayiborokeye muri telefone, ngo shyiramo nimero y'indangamuntu. Bivuga ngo nomero y'indangamuntu ushyiramo ni ya yindi wayibarujeho ino simukadi, cyangwa se iriya nomero ushyizemo niyo nayibaruje. Reka nyishyiremo. Mubona ko maze kuyishyiramo kuko nayo ariyo nayibarujeho, then mpite nkanda send. Noneho uvuga ngo code ya PUK wasabye ni ngiri imibare, urakira ubutumwa bugufi mu kanya gatoya. Ni ukuvuga ngo mu gihe ibi ngibi bikorwa mu gihe bimeze gute?